ama kurahari muri Kiyovu Sport yandi na yangaya rugwatubyaye Abdul aka Kimoto inkuru kuremereye kazu tackle Kimoto kubiremereye kininyiba kazu cyofare arakinamo kandi numva ngo umwe mu bakinye ba pro ibintu bya Kimoto biraremereye ariyo yishakira ariko yita mushaka inkuru birasaba kuyitondera cyane kuko ari yumunagu inkuru afite target yindi ariko afite aganisha ariko impamvu bitabara gutesha agaciro umukino impamvu na yemeye aruha makuru anta ko hari yowe ashaka ariko yita mushaka impamvu na yemeye nuko uyu mukino w'iburayise nuko uyu muntu afite ahantu huriye no kugurisha abakinnyi yigurisha muri ubwo buryo urumva hitima umukinnyi ukomeye Abdul muri weekend cyane mvukiye n'amakipe akwire kumurambagiza kicarana nawe kazu muri weekend ariko kuvuga ngo uranyura kubakinyi niba ari byo koko ibyo babwiye anta mukanya cyabari gitangaza muri weekend mvukiye Juvenal president wa Kiyovu Sport yego nibyo yabonanye n'umuntu bita rwatubye Abdul Kimoto amusaba kuba yasinyira Kiyovu Sport umwaka umwe niho Abdul ashaka se cyangwa umwe Abdul arashaka umwaka umwe Kimoto arashaka umwaka umwe amusaba kuba yasinya umwaka umwe muri Kiyovu Sport ni nk'imyitozo ntabwo akeneye amafaranga menshi rwatubye Abdul abaca amafaranga menshi mvukiye Juvenal aramubwira ngo ndayaguha simfite ikibazo ariko dusinyire rwatubye arababwira ngo ngiye kubitekerezaho akiva kubonana na Juvenal yahise abonana n'abayobozi ba AS Kigali AS Kigali kene umukinnyi w'umuraksi. Ni ikipe ishaka kujya mu matsinda turemeranya. Amakuru ahari rero. Aho ngaho rwose ejo bayinganaho niyo nkwemerera ho umuntu. Rwatubye Abdul yahamagaye. Umwe mu bantu yahamagaye abakinnyi w'umurapere babiri. Arababwira ngo byashoboka ko munteretera umutoza akabyumva nkaba naza gukinira IPR. Ariko rwatubye Abdul AS Kigali undi muyobozi yambwiye ngo bidapfuka nakina kuri ubu butaka zadukinira cyokora impamvu uvuze nibyo ngo bya telefone yahamagaye bamwe mu kinyo muri APR rwatubye umutima woroshaka gusubira muri nyamukandagira mu kibuga ariko ikipe imuha byinshi ni AS Kigali ariko surashaka ikipe itagushaka hitimana ibyo bintu urumva bishoboka ariko ishobora kuba wenda itari bizi ko rwatubyaye wenda adahari se aboneka amakuru wenda bari bafite kuko APR arukuntu irekirite ubu tuvuga ko APR yarangije ibintu byo kugura abakinnyi aba bakinnyi bakuru APR ntiyabaye abakinnyi bakuru kazu wowe wayibayemo APR bijya bikunda ko bifa gukunda ko nabonye iyo ugiye ariko se rimwe na rimwe ko wayibayemo yizi bijya bifa gukunda sinshaka no gusubira ku makuru yayo kubera ko ubona ko bibyara ibindi hano turi muri transfer hano tuwe turi muri transfer nta kibazo ariko bo barahakanye ko nta makini bashaka iyo rero tuvuga ibi niko kuba turabasubiza mu bintu bo bahakanye uzo mpamvu tutabyemera kazo ibyo bahakanye urugero batubwiye ko bafite bane nta mukini bazare kuri cyo ngo bazasinyisha bane kandi byarabaye bamaze gusinyisha bane nta mukini bazare se nta numwe bazare usezerera baravuga ngo nta mukini bazare kuri Sabimana Aimable na Kete ubu ntabwo ari hehe ikipe irimo arakora imyitozo Nsabimana aryamye Kicukiro Keda aryamye Nyamirambo kazunga ibyivuga ntabwo ari bibari ntabwo bibari ibyo kazu bavuze ko bagomba gusinyisha abakinnyi bane bamaze gusinyisha barindwi none isabo ni bane Sabimana Aimable aryamye hano Kicukiro hano kuri Niboye Kedi aryamye Nyamirambo kumumena ntabwo bakora imyitozo barari kuri bavuze ko nta mukinnyi uzaza bavuze ko ikipe yose iri tayari izaza ibaganiriza kuba bafite imyanya ine baravuze ko bafite imyanya babyanditse se byarabaye kazu mbere yaho chairman yari yatubwiye barindwi mu Bugesera nibyo byabaye se niyo mpamvu ntabwo wabigenderaho kazungu ibyandikwa kuri website ibyandikwa byo ntiwabigenderaho tugiye kujya tubi questioning none se niba abantu barandika uyu munsi ejo ukajya kubona ukabona banditse ibindi ukabona ibyo bakoze mbakubarire barindwi babare hitima tubabare kugira ngo duce impaka yewe cyo ntemera ni kimwe duhere muri defense twe kujya mu bintu byinshi Christian umwe ishimwe Christian nije na Clement babiri Mbonyumwami Taiba batatu Ndikumana Fabio bane Nibizi Ramadhan batanu Ishimwe Fiston batandatu mfasha undi ninde undi wa karindwi ninde numva ari barindwi undi wa karindwi barabazo nibatari batandatu ni barindwi hagati ya batandatu na barindwi hari undi muntu twibagiwemo bamaze kurenga bane n'ubundi urumva bamaze kurenga already na wa mwana wo muri polisi
umwe Saidi urakoze cyane Saidi imyaka ibiri yaravunye Saidi nawe rasinya bose barindwi se none se bihuriye rakazo nibyo niyo mpamvu twa tukubajije ko tuzi ko umuntu uvuye muri APR bitapfa gukunda rwatubyaye Oya byashoboka kandi no buryo yavuyemo bibuke ukuntu byateje saga urakoze buryo yavuyemo ahubwo reka turekeraho bigendere kazo ntibishoboka na ntabwo byahura na Dirise kuba kinyi bahari generation bafite na sefu byarananiranye uhera aho ngaho kumyitwarire gute twatubyaye numupro agire discipline se kuburyo twibukije ibintu bikomeye ukuntu yavuye muri APR ntibishoboka ko yasubira yasubiramo anyurwa anyuzwa mu APR iba ibishyonoje muri lokale batubyeye ya kubayo ukumuzi adakatsana rero njirovu mureba no kuvuga ngo uyu munsi bagura umukinyi ujyaniranye mbiwe nka byaburaye ujyaniranye ni kipi nibyo bifuza nanone n'ubu niyo mpamvu babajije ngo tureke uko yahavuye rwatubyeye munsi yajya kubishyonoje ya habare we wihamagara Yesu ubwo urumva oye nibyo bindi bavanga ibintu nyine wo akipe ushaka urabona rwatubyaye anabizi kwa pere ibishyoronge kenshi kinini cyasezo yabishobora se ibishyoronge ubwo nyina yahamagara ashaka kujyamo yaba yiteguye kubishobora ahubwo cyo nemeye no guhamagara ubwabyo ku rwego rwawe nk'umukiri uvuye hanze gukina ukwiriye kuramba abantu banabitandukanye ntabwo ari APR ishaka rwatubyaye ni wishaka niyo mpamvu bivuga nyine abantu babitandukanye kuki ushaka ikipe itaza kumva ibintu macuri kuki ushaka ikipe itagushaka nibyo tuvuga wowe rwatubyaye nuko kunyura mu muryango w'inyuma ahubwo reka turebe ku bushobozi ubushobozi bwe nta kipe atakina mu Rwanda APR oya APR siyo ahubwo ikeneye rwatubyaye cyane yakaba ari mukeneye nyine ariko ikintu kizajya muri Champions League ariko ni wayiforusa aba center backs babiri ni wayiforusa ko imushaka itamukeneye niyo bamwe bahari urugero rworoshye to turi mu kibuga ngo umukinyera kine ariko nani nakubaje nti yajya kuba muri lokale ishoronge yabayo kazu aho ni urizo rikomeye cyane so kuri kwatu bya byuri rero kuri Kiyovu Sport siyo bavuze sefu yatorokaga nyina kagenda nibishoboka abakinnyi bacu b'abastari bafite imyitwarire yabo cyokora hano nabonye APR bayitema ahantu nabonye APR sindagera ishoronge hariya arahageze ahantu nabonye baba kazunga arahazi hasaba nyina abantu bakiri wa mugani batarika oya kuko nta hantu uhurira n'abantu nta hantu hameze nyine hatuje heza heza mu biti heza cyane nta hantu ushobora kujya hiti mu burebana n'imisozi niba ari imodoka iparitse ariko hava hari impamvu nyine ni akaruhuko batanze wenda niyo mpamvu aba barwatubyaye ntabwo bishoboka gese nabyemera ntibishoboka cyane ntiyamara ibyumweru bibiri hariya adatsimbuka so kuri Kiyovu Sport rero nibyo twavugaga ko ari iminsi ibiri irarangiye uramubona azenguruka n'imodoka nibyo niyo mpamvu ubona n'abasefu byabana niyo kuri Kiyovu ngibyo ibijyanye na Kiyovu ubwo tuzagenda tubigarukaho gusa na Kiyovu Sport ntihagire uza kumva ngo yasinyishije rwatubyaye ni ibiganiro no kwifuza ni kimwe no gusinyisha ni ikindi kandi uvuze ngo amafaranga yasabye Juvenal yarayemeye Juvenal afite ubushobozi kazo uyu munsi Kiyovu Sport ye nteganye se zitaha migiyo mu nyoko KMC yamurekuye numvise na miga avugwa muri Kiyovu nawe biravuga ko azajya muri Kiyovu ejo mu gitondo nibwo KMC yanditse kuri Instagram yabo sinamigi wenyine n'abakinnyi benshi rwose barimo migi ariko migi n'umukinnyi mwiza yabafasha mu myaka itatu niyo mpamvu bashatse ko bagura abakinnyi bashya kazo migi yabafasha muri Kiyovu